Ibihe byiza mwese nanone mukomeje gukurikirana Ndizi Note. Uru ni urubuga rubanyurizaho amasomo y'umuziki, inama ndetse n'ibindi byose byerekeranye n'umuziki. Turahangaha kugira ngo twigishanye, duhugurane byose ku bigendanye n'umuziki. Ndahangaha kugira ngo mbafashe ku bigendanye no kuririmba, cyane cyane inama ndetse n'ibindi byose byerekeranye n'umuziki. Wifuza kuba waba umwe mu banyeshuri, ushobora kunyandikira kuri nomero kubona muri description. Uyu munsi nkuzaniye isomo ushobora kwiga kandi ukaryitaho cyane. Ijwi rirushye ntago ari impanuka. Ijwi rirushye, ijwi rinaniwe, ijwi riremerewe, ijwi ritameze neza ntabwo ari impanuka. Hari ibintu byinshi bishobora gutera kuba ijwi ryawe rirushye, ijwi ryawe ritameze neza. Ikintu cya mbere gitera ijwi ryawe kuba ritameze neza, ntabwo ufata umwanya wo kuruhuka. Icyo ni icya mbere. Ikintu cya kabiri, ijwi ryawe urarinaniza, ijwi ryawe urarikoresha cyane, ijwi ryawe ntago ujya urihereza akanya nyine ko kuruhuka kandi ngo uruhuke amasaha menshi. Ikintu cya gatatu, ntago unywa amazi ahagije. Kutanywa amazi ahagije kandi amazi ameze neza, cyangwa amazi y'akazuyazi, cyangwa amazi asukuye, ntabwo nabyo bishobora gutuma ijwi ryawe ritameze neza. Arabirwa barwara uducuma, nduzi ko ndumva bashobora kutwita uducuma. Abantu benshi, mugani w'abantu bakunda kutwita uducuma. Ni ukuvuga ngo utwo ducuma cyangwa se iyo nkorora uhorana ntabwo yazatuma ubasha kuririmba neza. N'ubundi uraririmba ukitsamura, hakazamo ibiki byose. Yes, ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu ugomba kubyitondera. Mu gihe wumva uri kubabara mu muhogo, mu gihe wumva bitameze neza, fata akanya uruhuke, fata akanya unywe amazi ashyushye y'akazuyaze, fata akanya ufate amazi ushyiremo indimu, ukoroge, ushyiremo n'igi. Ariko kenshi ubundi wakoresha amazi cyane, amazi cyane kandi y'akazuyaze menshi menshi ashoboka, ukayanywa cyane. Abatinya kunanuka mwihangane, ariko amazi menshi, amazi menshi rwose ni umuti mwiza cyane ushobora kugufasha. Vocal care, vocal care, ugomba gukora vocal care, vocal care, ijwi ryawe ukaryitaho, ukita ku byo urya, ukita ku byo ugira ute. Nkivuga ku byo urya, hari umuntu wigeze kumbaza ati: "Ese kurya urusenda rushobora kwangiza ijwi ryawe?" Ku kurya urusenda rwinshi ntago ari byiza. Ushobora kukarya ariko kare ukarya gakeya. Ikindi nanone, ku kurya urusenda uzi ko ufite performance nabyo ntabwo ari byiza, kubera ko urusenda rukurura izo mucuses cyangwa se ibintu bimeze nk'ibikororwa. Ikindi, kuribwa ahangaha urimo uraririmba ntabwo biba biri gusoundinga neza cyane, kubera ko inyama ntabwo ziba ziri stable, cyangwa se vocal cords yawe ntabwo iba iri stable. Yes, ibyo ni ibintu rero ugomba kwirinda. Ugomba kwirinda gusakurisha ijwi ryawe, ugomba kwirinda kutaruhuka bihagije, ugomba kwirinda kutanywa amazi. Hari abantu bavuga bati: "Njye se ndanywa amazi, ndi inka?" Nywa amazi ahagije kandi amazi byibuze y'akazuyazi. Yes, ngibyo rero ibyo nari nabateguriye. Niba wifuza ko ijwi ryawe rigomba kumera rimeze, guhora rimeze neza, ushobora kunyandikira kuri nomero iri description, ushobora kuba nagufasha. Mukomeze kugira ibihe byiza.